Mbega ubukene, inzara, ariko ibibazo aba ari byinshi nyine. Ubuse nabigenza ute? Ni akahe gashinga nakora byibuze kakanteza imbere? Ariko nungutse akandi gatekerezo: watekereza akantu ko gukora urusengero kikajya kinjiza, aha kakinjiza. Ni muri ubwo buryo rero ngomba kubikora kugira ngo bigire icyo bimare. N'ubundi nta myaka 100 ngajya nira abandi amafaranga. Hahiye. Kaje kaje karuta, mbega umufungo we! Ugize ngo Azaba ari amafaranga aryoshye, ariko ntabwo nabikora njyenyine. Ndebe Diyoru, yari yambwiye ko aza kunguza amafaranga nimugoroba, ashobora kuza kaze ndabimugiraho inama nyine, twumvikane uburyo twabikora. Nawe ndamuzi, niyisongiye nyine tu, yarakubiswe n'imbwa zigendera n'imbesi, nta kintu yibereye buriya, ndamuzi. Ahubwo ikaze mu kanya ndebe ko aza, isaha yambwiye ndabona igiye no kugera, kamutegereze. Yo. Salama, boss. Broski. Pasta pasta. Meze bite se? Sante sawa man. Ataka banze wicare impande tuganire. Baricarisha. Ukuntu nari ndi kugushaka none. Ntabwo nabikubwira ngo ubyumve. Noneho mbere ko twicara se? Nari icara, icara, icara tuganire. Ah, mva kwizo Bose story. bimeze bite? Ariko ntabwo ari story z'ubwoba nyine tu. Gahunda se yari kuzanye yo kunguza amafaranga? Sha, nta kintu none nyine byibuze nk'ufite n'igihe mujya kwigurira agasukari. Wayatahemo kandi wose aho ujya ubona inzoga. Oh, iyi nzoga yo nayivuyeho man. Kubera ufite umugore. Gutya twakorana kubera ko mfite gahunda yo gukora agashinga. Ariko nyuma tuzazinywa izo zoga. Zizaza kugaruka. Nibyo narabikwiyamye, nanone ndacyabikwiyamye. Ibyo ba. Nakubwiye ngo iki? Ntari ibi none se. Ibintu by'inzoga ntacyo byakumarira. Nanjye nazinyweye, nazinywa mbakazi. Uca ku ruhande umubwire icyatuza. Reka mukarage deal nyine, ibintu birangira. Yes, nkaraga karawundi. Nuko byimereye rero, reka nguhe ikimapu cya mission tuzakora. Ntari boss. Ubwo rero Tereka umuziki. nari ndimo ntekereza nyine akantu k'akarawundi, uburyo twashinga akabizinesi ko kurya uduturo. Utekereje icyo wumvishe amaturo? Iyo wumvishe amaturo Hahiye. Numva pasiteri. Ubyumvishe neza. Ugize ngo Ni muri ubwo buryo. Oya, muri iki cyaro abantu abayoboke. Jye abayoboke? Reba, ni insina gusa. Na bakeya bahari n'utudini basengeramo ngo bigize ngo abakatolike ibiki n'abatagira amadini, bose nzabakura, mbakure, mbakure, mbiyegereye. Noneho wambwira igitekerezo cyawe muri makeya numve niba twajyana nabyo. Ni ugushinga uwo mushinga nyine, ukambera umudiyakoni nkaba pasiteri, twimanukira. Urabye isaha zamfashe ntaragera mu rusengero. Uranangaza Yesu, uranangaza. Uri umuntu muri puberi ukamuhindura, ukamukarabya, ukamusiga, ukanamwambika. Yesu uranangaza, Yesu uranangaza. Nangaza Yesu uranangaza, ukura umuntu muri puberi ukamuhindura, ukamukarabya, ukamusiga, ukanamwambika. Yesu uranangaza, Yesu uranangaza. Haleluya! Amena pastor. Ngeze mu mwanya wo kwakirana. Yewe njye pasiteri wanyu, reka twakire abakobwa bahaguruke badusuhuze. Haleluya! Amen. Diyakoni. Komere cyane. Ndabona rero mumeze neza. Kumva ijambo ry'Imana gakeya, hanyuma dukomeze. Hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, ngo barashonje. Ugize ngo Haleluya! Amen. Kuko aribo bazahazwa. Diyakoni, hahirwa ameze ute? Abazahimbazwa pasiteri. Mbega diyakoni utarakizwa, umenye ibigutera isesemi n'ikiziba kanwa ubireke, kubasha cyafite urugamba rurerure. Ntabwo twaretse gusambana kuko tutazi aho dusambana nawe. Ariko koko ni munsi y'umusaraba. Ariko sinshobora. Nefu. Nizere ko rero mwese mwafashijwe n'ijambo ry'Imana. Dushima Imana. Noneho muri ubwo buryo rero tugeze mu kanya ko gutura amaturo y'ishimwe mwishimira pasiteri abazanye insengero hafi yanyu. Murakoze cyane, umwanya ni uwanyu. Diakoni, urisha. Pasiteri ntutura. Ndatura nyuma shaka. Igihe ntatsinzi nabonaga imbere yanjye rubasha yarafoye. Tugeze mu mwanya wo kumva amatangazo. Itangazo rya mbere, mwese turabashimiye. Itangazo rya kabiri, mwatuye neza, Imana imbwiye ko ibaye imigisha. Ko mutabyishimiye? Itangazo rya gatatu, mugende mubwira abandi bose bazajye baza. Dufite umushinga wo kuhakora compassion, mwese mugashyiramo abana banyu, n'abagore bemerewe kujya muri compassion bagaterwa inkunga. Ntimubyishimiye? Murakoze. Rero nyuma y'amatangazo tugiye gusengera abarwayi kugira ngo Yesu abafashe. Abarwayi ntibaze. Urakijijwe? Mani mani nawe. Oh, haleluya! Ndakwinginze mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Abadayimoni bamurimo nibamuvemo, abazimu bamurimo nibamuvemo, abazimu bamurimo nibamuvemo, nibamuvemo mu izina rya Yesu. Ntago tumuvamo, ntago tumuvamo. Ntabwo muva muri nkande. Pasiteri, iminsi ibintu mwigize, ntago tumuvamo. Ndavuze ati muvemo. Ntago tumuvamo. Rya data, muvemo. Pasiteri, ubu ndi ku gutwi kwawe, ntago tumuvamo. Muvemo. Ntago tumuvamo. Musubiremo mu izina rya data, mu izina rya data. Musubiremo, musubiremo.